Hari ibintu byinshi abantu batazi kuri Idris Ouedraogo, umugabo wa Vestine. Ni ibintu by'uruhurirane ndetse n'imico yo mu muryango wabo. Idris Ouedraogo, ufite imyaka 36, wavutse ku itariki 21 Mata mu 1989, ni umugabo ukomoka muri Burkina Faso mu muryango witwa Ouedraogo. Nk'uko n'ubundi izina rye ribivuga, uyu ni umuryango ufite amatwara akomeye wo muri Burkina Faso. Uyu muryango w'aba Ouedraogo ufite byinshi wihariye nk'imyitwarire yawo, imibanire n'umuco wo kubaka ingo zabo, ibyashyize mu mazi abira umwana w'Umunyarwanda w'umuramyi Ishimwe Vestine, wazize kutamenya inkomoko, imico, imibanire bya Idris Ouedraogo. Reka ngusobanurire imyitwarire idasanzwe y'aba Ouedraogo. Nubwo numvise bari kuvugwaho ibintu bibi, siko bimeze. Ukurura kumenya muri iki kiganiro kigufi naguteguriye. Nguhaye ikaze aho uri hose, njye mugiye kubana ni Jade. Ikaze. Mbere na mbere turareba aba Ouedraogo ni bande, bakomoka he, ndetse tunarebe n'icyo iri zina risobanuye cyangwa rivuze. Ouedraogo ni rimwe mu mazina akomeye mu bwoko bw'Abamosi, ari nabwo bunini muri Burkina Faso. Iri zina Ouedraogo rituruka ku ijambo risobanura ifarashi yigenga kandi yihuta cyane. Ni izina rifite agaciro gakomeye mu mateka y'Abamosi kuko rifitanye isano n'umwami ukomokaho ubwoko bwose bw'Abamosi kuri Ouedraogo, umuhungu w'umwamikazi Yenenga. Bityo rero abitwa ba Ouedraogo akenshi baba bakomoka mu muryango w'abami cyangwa barinda umwami mu mateka ya kera ya Burkina Faso. Tubirangirije rimwe ku bigendanye n'iri zina ry'aba Ouedraogo risobanuye ifarashi yigenga. Aha ni uko bamwe mu bagabo b'aba Ouedraogo bishingikiriza ku muco wabo, bagakandamiza uruhande rubegereye cyangwa rubari hafi. Aba ni abagabo bakunda gushaka abagore benshi, gukandamiza no gutoteza abo bashakanye nabyo bikunda kubavugwaho kenshi cyane, ikaba ari nayo ntandaro ishobora gutuma Vestine yaranze kandamiza, itotezwa kuri uyu mugabo we Idris Ouedraogo. Gusa imyitwarire ikunze kuvugwa ndetse n'indangagaciro zigize uyu muryango w'aba Ouedraogo ni nta makemwa. Aho ubundi muri Burkina Faso, abakomoka muri uyu muryango bazwiho gukomera ku muco n'igitinyiro, aho baba bafite agaciro mu baturage b'Abamosi kubera inkomoko yabo ya cyami. Basabwa kwitwara neza, kubaha abakuze no gukomera ku migenzo yabo. Bazwiho ubugwaneza n'ubupfura, bamenyereweho kwitwara mu buryo buboneye hejuru y'amagambo meza bavuga, kubaha abandi no kwirinda gutongana. Gusa ntiwamenya ibiba byihishe mu mitima yabo, kuko ahanini berekana ko ari abantu beza kandi ari bya birura byambara uruhu rw'intama. Bityo ibibavugwaho ni byinshi, ntiwamenya ibyabo. Aba kandi ngo bazwiho gukunda umurimo. Aba Ouedraogo barangwa no gukora cyane, cyane cyane mu buhinzi, ubworozi, ubuhinzi n'indi mirimo yo mu karere. Aba Ouedraogo bazwiho kuba intwari, dore ko mu muco w'Abamosi aba Ouedraogo bavugwa ko ari abantu batinya Imana kandi batinyitse kuko barwaniraga umwami. Tuvuze no ku mibanire mu muryango wabo, ni uko imiryango y'aba Ouedraogo ikurikiza imigenzo y'umutware w'urugo. Ni umuryango uhuza abavandimwe bose, ugakomeza kugendera ku nama z'abakuru mu mikorere yabo. Ibibazo byinshi bikemurirwa mu nama y'abagize umuryango, aho bakurikiza inama z'abakuru. Uwo ari we wese ukomoka muri uyu muryango w'aba Ouedraogo agomba kubaha abageze mu zabukuru, akumva ko bafite ijambo rihambaye. Nk'umuco w'Abamosi, abavandimwe bo muri Ouedraogo bafashanya mu kwegeranya imyaka mu bukwe, mu gushyingura n'indi mirimo yo mu muryango ya hafi. Ubundi ngo imyubakire y'ingo z'aba Ouedraogo, bubaka inzu za gakondo zo mu bwoko bw'Abamosi zizwi nka sokol, zikaba zifite ibiziranga: zubakwa mu byondo n'ibiti, zikarinda ubushyuhe bukabije. Urugo ruba rugizwe n'inzu nyinshi zizengurutse uruzitiro. Aha kandi baba bafite inzu y'igikoni cyihariye cya gakondo. Aha kandi haba hari inzu yihariye y'umutware w'urugo iteye cyane mu bundi buryo. Mbabwiye ku yindi migenzo n'imyemerere y'aba Ouedraogo, ngo ni ingenzi mu muco wabo ko bahora basengera imiryango y'abakurambere kugira ngo ibarinde. Aha kandi ngo guha umuryango w'umugeni impano n'ibiganiro by'abakuze ni umuco w'imbyino z'Abamosi. Aha kandi ngo haba imihango yo gukaraba, nko kwinjiza umusore mu bagabo cyangwa guha agaciro umuntu mukuru mu muryango. Ubundi abitwa ba Ouedraogo bari mu bice byinshi bya Afurika y'Iburengerazuba kubera kwimuka mu myaka myinshi ishize. Gusa benshi bakaba batuye muri Burkina Faso, ari naho bose bakomotse. Ku itariki 18 z'ukwa 11 2025 nibwo twamenye ko Ishimwe Vestine ashobora kuba yarahuye n'ikigeragezo cy'urugo rubi bigendanye n'uriya mugabo we witwa Idris Ouedraogo. Ishimwe Vestine yanditse amagambo agira ati: "Uyu munsi ubuzima mbayeho ntabwo ari bwo buzima nahisemo, mbayeho nabi kandi sinari nkwiye ibi. Nzi ko nafashe icyemezo kibi mu buzima bwanjye, ariko ntacyo bitwaye." Muri ubu butumwa yakomeje avuga ko Imana yemera ko hari ibintu bimwe na bimwe bibaho kugira ngo bibe isomo. Aha niho yahise avuga ko yize byinshi kandi ko nta muntu uzongera kumubeshya ukundi. Ati: "Nize byinshi, nta muntu uzongera kumbeshya ngo yangize ubuzima bwanjye. Mugabo nzongera guhitamo nzabanza kumenya neza, menye umuryango we, menye byose kuri we. Nta muntu uzongera kunkoresha cyangwa kunkinisha." Ubu butumwa bwaje nyuma y'uko yari aherutse gutanga ikiganiro kuri MIE Empire ya Murindahabi Irene, usanzwe ureberera inyungu ze na Dorcas. Icyo gihe Ishimwe Vestine yavuze ko amezi 3 yonyine ashize arushinze na Idris Ouedraogo w'imyaka 36 ukomoka muri Burkina Faso yabaye mu ishuri rikomeye ry'ubuzima. Vestine na Ouedraogo barushinze ku ya 5 Nyakanga 2025 mu birori byabereye mu Ntare Conference Arena. Iyi nkuru ibabaje iteye agahinda kuri Vestina ni isomo kuri buri wese utarashinga urugo, ko urugo rusaba kumenya no gusobanukirwa neza uwo muzabana mbere yo gufata icyemezo cy'uko ugomba kubana nawe. Mboneraho kubifuriza kurama, gutunga ndetse no guhirwa, guhaha ndetse no kuronka, ikiruta byose muhorane ubukire, Imana ndetse n'amafaranga, gutunga ndetse no guhirwa, kubaka urugo rwanyu rugakomera ndetse bikabahira. Iyi ni Deep Media TV, njye mwabanye na JD. Iyi ni isoko y'isomero, ubumenyi, inkuru, amakuru ndetse n'ibyegeranyo byiza kandi bicukumbuye. Ntiwibagirwe gukora subscribe utazajya ucikwa n'ibiganiro tubagezaho. Ciao ciao.